Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya dukunda, ni umwanya tumenyereye, ni umwanya twubaha, ni umwanya twishimira. Kubera ko ijambo ry'Imana ni ryiza. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana riradufasha, ijambo ry'Imana riratwungura, ijambo ry'Imana n'ibyo kurya. Nibyo kurya byiza bitunga ubugingo. Bikadukomeza kubera ko turi mu rugendo, turi mu rugendo kandi turagana heza. Ijambo ry'Imana rero ridufasha mu rugendo, riradufasha mu rugendo, nitabaza ritumurikira iri jambo ry'Imana niryo tugendera. Uyu mwanya rero ni mwiza kuko Imana ibigiye kuvugana natwe, kubera ko ni nayo iba yaturaritse ngo tuze mu nzu yayo. Ubu rero uyu mwanya iyo ugeze natwe imitima yacu turemera tugaca bugufi, tugatega amatwi, tukumva icyo Imana ivugana natwe. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero katubanze dusenge. Mana turagushima kuko umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya w'ijambo ryawe mwami turawubaha, kubera ko ijambo ryawe turarikunda. Ijambo ryawe riratwungura, ijambo ryawe ritugira inama, ijambo ryawe riradukomeza, ijambo ryawe ritwambika imbaraga, ijambo ryawe riratuyobora. Twamaze gusobanukira ko ijambo ryawe ari kimwe mu bigize imibereho yacu. Twamaze kubona ko ijambo ryawe turikeneye kandi ko ni ukuri ridufasha. Nuko rero ndigize kugira ngo ijambo tugiye kumva uyu munsi rigire aho ridukura naho ridushyitsa. Mana nanjye ugiye kurivuga nce bugufi kugira ngo nanjye mfashwe naryo. Mana ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngaho imitima yacu nituriza imbere yawe mwami, nawe ubwe twumve kandi kirutaho twumvire kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe. Urakoze rero, ngaho bana natwe muri uyu mwanya, uyu mwanya utwungure, utubere umwanya w'umugisha, utubere umwanya w'ibyishimo. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amena. Amena. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri ni ijambo dusanzwe tuzi, ariko nk'uko nkunze kubibabwira, ijambo ry'Imana rihora ririshya. Ijambo ry'Imana rihora ririshya, ijambo ry'Imana rihora ritwungura. Ushobora gusomerwa ahantu wari usanzwe uzi, ariko ukumva bibaye bishya, ukumva utoyemo ibindi bishya, ukumva wungutse ibindi bishya. Ni ukuvuga ngo uko Imana yashatse kuri kugezaho niko riza. Imana idusobanurire, kubera ko narabibonye, kubera ko nkunda najye gutegera ijambo ry'Imana cyane. Nkunda abarigabura, nkunda abakozi b'Imana, uburyo bagabura ijambo ry'Imana nkunda kubumva kuko biramfasha. Ni ukuvuga ngo hari igihe umuvugabutumwa avuga ijambo wari usanzwe uzi, wari usanzwe warabwirijwe, ariko yarivuga ukumva birongeye bikubereye bishyashya. Ukumva bikubereye bishyashya, ukumva hari ahantu bigukuye naho bigize, ukumva mbese urungutse. Ijambo ry'Imana rero ni uko turitunga, ni uko rihora ari rishya. Rihora rishya mu buzima bwacu, rihora ari rishya, rihora rizana izindi ntungabugingo kuko nkunda kubivuga. Umwe ibyo kurya bizana intungamubiri, ijambo ry'Imana ryo rizana intungabugingo. Ubwo rero turasoma muri Matayo igice cya gatanu. Turahera ku murongo wa mbere, tugeze ku murongo wa 16. Ni ahantu tuzi, ariko uyu munsi Imana yahanyoboye kubera ko hari icyo Imana ishaka kuvugana natwe. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, duhereye ku gice cya gatanu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu yerekana abahiriwe abari bo. Abonye abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati: hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza kuko aribo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abarenganijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora. Muzanezerwe, muzishime cyane kuko
ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshywa n'iki? Ntacyo ubu kimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Aba ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaze se wo mu ijuru. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Iri ni ijambo mu by'ukuri dusanzwe tuzi. Yesu yari kumwe n'abigishwa be, kandi ahantu Yesu ari abantu benshi ngo barahajyaga kubera ko bari bamuzi, bari bamaze kubona harimo muri we harimo ikidasanzwe, muri we harimo imbaraga, kubera ko yakizaga abarwayi akazura ndetse n'abapfuye, agahaza abantu benshi, akoze ibitangaza. Ni ukuvuga ngo Yesu ahantu yabaga ari, aho yabaga anyuze, abantu babaga ari benshi bamukurikira. Icyatuma muri igihe cya none abantu bakaba benshi bakurikira Yesu, bakurikira iryo zina, bakagwira. Muri icyo gihe rero ngo abantu babaga ari benshi bamukurikiye. Amaze kubona rero ngo abantu babaye benshi, noneho ngo azamuka umusozi, ngo amaze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo. Abonye abantu babaye benshi azamuka umusozi kugira ngo noneho yicare aho bamwitegeye bamureba neza, arababwira. Yesu yari afite inkuru nziza yo kubwira abantu, kandi na n'uyu munsi inkuru nziza yo kubwira abantu irahari. Inkuru nziza y'ubutumwa bwiza yo kuvuga irahari. Abantu bakeneye kubwirwa ubutumwa bwiza, abantu bakeneye kubwirwa inkuru nziza. Yesu rero yazanye inkuru nziza. Yesu yaje mu isi azanye inkuru nziza. Inkuru nziza iragomba kubwirwa abantu bo ku isi hose, abantu bakumva inkuru nziza. Inkuru nziza ibanezeza, inkuru nziza yuko bacunguwe, inkuru nziza yuko agakiza kabonetse, inkuru nziza y'aho abantu bahungira bakagira amahoro, inkuru nziza y'aho abantu baba bakaba safe, bakaba bamerewe neza. Kuba muri Yesu, kuba muri Yesu ni inkuru nziza. Imana idushoboze kubibwira abantu babe muri Yesu by'ukuri, bagira amahoro. Iyo ni inkuru nziza. Abonye abantu rero babaye benshi aterura amagambo, ababwira abahirwa bari bo. Ibi ni ibintu dusanzwe tuzi cyane. Abahirwa bari bo, abakene mu mitima yabo, kuko ubwami mu ijuru ari ubwabo. Kuko abantu bakeneye Imana, abantu bakeneye ijambo ry'Imana, abantu bakeneye ibintu by'Imana. Ntabwo ari abakene mu butunzi busanzwe, kuko abantu batabyitiranya. Niyo abantu batabyitiranya ngo bavuge ngo Yesu yaravuze ngo abakene ngo barahirwa, ngo abakene ngo bazajya mu ijuru, ngo hanyuma ngo abatunzi ntabwo bazajyayo. Ntabwo ari byo. Hari abatunzi bazarijyamo, hari n'abatunzi batazarijyamo. Hari abakene bazarijyamo, hari n'abakene batazarijyamo. Kubera ko kujya mu ijuru bisaba kwakira umwami Yesu mu bugingo bwawe, akakubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukamukurikira, ukagenda nk'uko ashaka, ukagenda nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Naho rero aravuga ati hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ngo abamukeneye. Yababwira ko hahirwa kuko bari baje bamushaka, bari baje bamusanga. Cyaduha abantu bagashaka Yesu, icyaduha bakagana aho ari, abo nibo bahiriwe, abo nibo yavugaga. Imana idusobanurire. Abafite inzara n'inyota, bakeneye ijambo ry'Imana, bakeneye ubutumwa bwiza, bakeneye iby'ubwami, bakeneye kubwirwa ijambo ry'Imana, bakeneye kuyoboka iyo nzira, bakeneye kwiga byinshi muri iyi nzira. Abo bafite iyo nzara, abo bakeneye, abo bakennye ibyo, abo barahirwa. Imana ishimwe. Hahirwa abashavura, aribo bazahozwa. Bashavuzwa n'umurimo w'Imana, bashavuzwa n'ibizira biri kubera ku isi, bafite agahinda,
kibibi bibera kuri yisi abo bahirwa banihiri bizira abo bahirwa abagwaneza bahirwa abafite inzara n'inyota nahoze mbivuga abo barahirwa abanyambabazi ngo nibo bazazigirirwa aho hantu tuhumve ab'imitima iboneye bazabona imana abakiranura abajyana abandi mu gakiza abagira abandi abakiranutse babafasha kugira ngo babe abakiranutse abo barahirwa imana idufashe cyane abarenganyirizwa gukiranuka abarenganyirizwa ubutumwa bwiza bakozi b'imana nimurenganywa mujye mumenya ngo murahirwa niko Yesu yavuze. Reka duhere ku murongo wa 11 rero ariho nashatse kugandaho namwe ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampura muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Inzira turimo harabadutanzemo iyi nzira turimo harabayigenzemo inzira harabatubanjirije kandi batubereye ibyitegererezo byiza intumwa za mbere muri Aziya kaga bahuye nabo nako bararenganye barenganije ubutumwa bwiza baratotejwe baricwa upfubi barabarenganya ariko babihagaramo neza ntibihakana Yesu ntibihakana umwami wabo baremera baranapfa ariko bapfira mu mwami Yesu. Jambo ry'Imana ndavuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Mena. Imana idufashe cyane namwe ngo niba barenganya bakababeshyera ibi byinshi muzishime kubera ko ingororano ari nyinshi mu ijuru muri umunyu w'isi. Mbese umunyu nukayuka uzagoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze keretse kujunga abantu bakawukandagira. Abantu bayobotse inzira ya Kristo ngo turi umunyu w'isi. Reka tuvuge kuri iri jambo umunyu. Ku munyu w'isi bishatse kuvuga iki? Ku munyu w'isi umunyu ni iki mu buzima busanzwe? Umunyu umara iki? Reka tuvuge ahantu ba Kristo bene data tumenye ngo kuba umunyu w'isi bisobanura iki. Niba ijambo ry'Imana riva ngo turi umunyu w'isi bishatse kuvuga iki? Umunyu umara iki? Ikimwe cyo umunyu uryoshya ibiryo nk'uko tubizi. Umunyu utanga uburyoshye. Ni ukuvuga ngo ubundi isi yakagombye kuba iryoshye bitewe n'uko ifite umunyu uyiryoshye. Ijambo ry'Imana riva ngo turi umunyu w'isi bisobanura ko twagombye gutuma isi iryoha. Ariko mu bise mu bigaragara muri iyi minsi isi irabishye isi irashaririye. Aha rero biragaruka kuri twe bamenye Imana abakristo bakiriye umwami Yesu. Ese koko turi umunyu w'isi? Ese turi gutuma isi iryoha? Ese turi kuryohera abantu? Turi gutuma abantu baryoherwa n'ubuzima? Cyangwa twabivuyemo isi irabishye abantu bose babaye barakare abantu barashaririwe nta muntu ukireba undi neza nta muntu ugishaka guseka isi yarashaririye umunyu wagiye he? Ikibazo gikomeye. Umunyu wagiye he wo gutuma ibintu biryoha? Umunyu uri he ngo ibintu biryohe? Ngo muri umunyu w'isi mwagombye gutuma ibintu biba neza aho mugeze ibintu bikabamera neza abantu bakishima isi ikagira uburyohe kubera abayituye kubera bamenye Yesu ari umunyu bari gutuma ibintu biryoha. Imana idufashe cyane. Umunyu utuma ibintu bitabora. Ndabyibuka kera nkiri umwana amafirigo yari atarasakara hose
ndabyibuka kera iyo muzehe yabaga yabaze nk'ihene iminsi mikuru ntabwo yaribwaga wenda nk'umunsi umwe noneho kugira ngo za nyama zimara iminsi bazishyiraga ku umunyu umunyu mwinshi n'abantu baba bacuruza amafi cyangwa ibintu bijyanye n'ibyo barabizi ko umunyu utuma inyama zitabora ni ukuvuga ngo umunyu ufite ako kamaro ko gutuma ibintu bitabora ndagira ngo mufite agaciro k'umunyu umunyu utuma ibintu biryoha umunyu utuma ibintu bitabora ni ukuvuga rero ngo bakristo bene data niba turi umunyu w'isi nta bintu byakagombye kubora duhari musobanukirwe cyane akandi gaciro k'umunyu umunyu muke yuvanze n'agasukari gake ugashyira mu mazi bikora serumu serumu muraza akamaro kayo umuntu yaguye umwuma yaberanye serumu muzi ko imugarura mu buzima ni ukuvuga rero ngo umunyu nawe ufite akamaro mu gukora serumu kandi serumu muzi ko ifasha abantu ifasha abarwayi ntibagire icyo baba none isi yararwaye serumu yagiye he turi umunyu w'isi aho niho nshaka kubabwira hari ibintu byinshi byagombye kubaho bigakira kubera ko turi mu isi turi abakristo twamenye yesu turi umunyu w'isi imana idufashe cyane imana idusobanurire ahangaha mu bihugu by'amahanga muri za burayi yo muri amerika ahantu bagira winter ni igihe cy'ubukonje igihe cyaneje sinowe shelegi ngo mu kinyarwanda igihe ugira ngo ukabona ahantu hose habaye umweru izo sinowe zabuditse no mu mihanda kugira ngo inzira iboneke mu mihanda bashyiramo umunyu inzira ikaboneka mu mihanda ahantu hose mu tuyira bashyiramo umunyu ukagenda ugakuramo izo sinowe ibi imodoka zikagenda abantu bagatambuka umunyu ugatanga inzira turi umunyu w'isi akamaro k'umunyu umunyu ugatanga inzira imodoka zikagenda abantu bakagenda ubuzima bugakomeza kubera ko bashyize umunyu mu mihanda mu mayira turi umunyu w'isi imana idusobanurire bene data imana idusobanurire ko umunyu w'isi gutuma ubuzima bukomeza bene data dufite inshingano yo kugira ngo ubuzima bukomeze muri bene data ubuzima bukomeze mu baturanyi ubuzima bukomeze aho turi mu tuzi ubuzima bukomeze mu mashuri aho twiga ubuzima bukomeze turi umunyu w'isi aho byanze bigomba kwemera kubera ko turi umunyu w'isi akandi kamaro k'umunyu urabizi nyine ubuzi butaratera imbere na n'ubu kandi byakora iyo umuntu yakomerekaga bahitaga bashyiraho umunyu bikakurya birumvikana ariko hagahita huma umunyu ukavura ibikomere turi umunyu w'isi hari ibikomere bigomba gukira kubera ko duhari mana ishimwe akamaro k'umunyu turi umunyu w'isi hari ibikomere bigomba gukira kubera ko turahari hari abo tugomba kuvura ibikomere hari abo tugomba gufasha muntu nakugeraho yihebye akire kubera ko turi umunyu w'isi mwomora ibikomere imana idufashe cyane umunyu w'isi ngo muri umunyu w'isi niba muri umunyu w'isi rero hari ibigomba gukorwa hari ibigomba gucamo inzira zikaboneka bintu bikareka kubora bintu bikaryoha bikomere bigakira hatari inzira zikaboneka kubera ko turi umunyu w'isi imana yacu ishimwe cyane
dusobanukirwa gaciro dufite bakristo dusobanukirwa gaciro dufite tugakoneshe niba Yesu yaravuze ngo muri umunyu w'isi nimukore nk'umunyu ibintu bitungane mwiceceka mwikwisinzirira mwikwirebaho gusa muri umunyu w'isi isi nimenye ko uhari gira icyumarira isi Imana idusobanurire uwo ni umunyu navugagaho turi umunyu w'isi kandi tugomba nyine kugaragaza ko turi umunyu w'isi mu isi ikindi muri umucyo w'isi umucyo wose niwuvugeho byinshi kuko uriranga aho umucyo uri umwijima urahunga icyo ni ikintu gikomeye iyo ucanye itara umwijima urahunga isi yuzuye umwijima umucyo wagiye bakristo umucyo wagiye umucyo yuje umwijima urahunga Imana idusobanurire Yesu aravuga ngo uri umucyo w'isi nimumurikire isi muyikure mu mwijima ngo nta wacana itabaza ngo aritwikirize intonga wabasuri cyane iki wacana itara ngo uripfuke oya ucana itara kugira ngo habone kandi ukamurikira abari mu nzu bose niba turi umucyo rero tumurikire isi gira ibyo uhindura abantu bave mu bushije abantu bave mu butamenya abantu bave mu mwijima hari abantu babundikiwe n'umwijima hari abantu bafite ibitekerezo by'umwijima hakenewe umucyo kugira ngo ibitekerezo by'umwijima bihunge imikorere y'umwijima ihunge hakenewe umucyo turi umucyo w'isi ahantu twatekerezeho cyane igihe kirageze igihe kirageze tugaragaze ko turi umunyu w'isi igihe kirageze ngo tugaragaze ko turi umucyo w'isi neza yawe imenywe n'abantu bose kora nk'umuntu uri mu mucyo ugendera mu mucyo uyoborwa n'umucyo kugira ngo turwanye umwijima wugarije isi tuzabishobozwa no gusenga Imana izatwambika imbaraga Imana izadushoboza mureke kwisuzugura Imana izadushoboza dusenge dusaba ubwenge tube umunyu w'isi koko tube umucyo w'isi Imana ishimwe ngabare ko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze isi mu ijuru ngo kuko tuzabishobora tuzaba umunyu w'isi dukora imirimo myiza tuzaba umucyo w'isi dukora imirimo myiza iganze itsinde imirimo mibi imirimo myiza ibe myinshi imibi iburizwemo birashoboka hamwe no gusenga umucyo uganze umwijima uhunge iryo ni ijambo ry'Imana Imana ziteguriye uyu munsi ntabwo turi butinde ariko mu by'ukuri turabyumvise turi umunyu w'isi mubisha akamaro k'umunyu turi umucyo w'isi muza akamaro k'umucyo bene data igihe n'iki tugaragare nk'abantu bari umunyu w'isi tugaragare nk'abantu bari urumuri rw'isi tugaragare nk'abantu bakora ibyiza imirimo yanyu myiza igaragara isi ibikorwa byanyu byiza bigaragara isi kugira ngo abantu bave mu mwijima bave mu gukora nabi ahubwo bakore neza Imana ibaha umugisha bwo kumva ijambo ry'Imana ijambo rirakomeye kandi riratureba icyo dusabwa ni ukugaragaza Yesu twamenye icyo dusabwa ni ukumukorera icyo dusabwa ni ugukora imirimo myiza twaremewe ngo turabe yaremye ituremeye imirimo myiza mwene data niba imirimo myiza waremewe igihari humura ntacyo uzaba utarayikora
ntabwo ndahakunda cyane tujya turindwa imana ikaturinda kugira ngo dukore imirimo myiza twaremewe mena ikaturinda byinshi turinda byinshi byinshi biduhiga ikabiturinda kugira ngo tubashe gukora imirimo myiza twaremewe gambirira gukora ibyiza gambirira gukora imirimo myiza gambirira neza mu mutima ikuremwe amatiku wikuremwe ibintu by'umwijima wikuremwe ishari wikuremwe intonganya wikuremwe gutukana wikuremwe kuvuga nabi wikuremwe gusebanya aho gambirira gukora neza gambirira gufasha abababaye ugambirira gusura abarwayi ugambirira gufasha ababikeneye ugambirira kubwira abantu ubutumwa bwiza ugambirira gukora ibintu byiza ugambirira gufasha ibyo niko kuba umunyu w'isi niko kuba urumuri rw'isi mena imana ibaho umugisha imana idushoboze mwakoze kumva ijambo ry'imana n'abazarikurikira kuri Kwizera Yesu TV namwe bizabafashe twese hamwe mu mpande zose z'isi duhagurukire gukora neza duhagurukire kuba umunyu w'isi duhagurukire kuba umucyo w'isi kugira ngo urumuri rugaragare isigira amahoro abantu barangwe no gukora ibyiza. Amen. Imana ibaho umugisha reka dusenge. Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye nitwese ko turi umunyu w'isi, nitwera ko turi umucyo w'isi. Mana dushoboze. Dushoboze kubihagararamo, dushoboze kuba umunyu w'isi turyohere isi, dushoboze kuba umucyo w'isi tumurikire isi. Abantu bave mu mwijima, bajye mu mucyo, bakore imirimo myiza. Iyo waturemeye Imana urakoze rero ngaho ijambo ryawe Imana riherekesha imirimo n'ibitangaza rigire benshi rihindura abantu bahitemo neza bafite ingamba nshya kugira ngo izina ryawe Yesu rirusheho kwamamara urakoze rero ngaho komeza uhabwe icyubahiro ku isi hose byose tubisangiye mu izina rya Yesu.